Rwose nawe ubundi aho wantuma rwose ni nko gucira guhumbya gato. Urumva njyewe rero tugira uti umva ni umwanya mutoya cyane ugahita rwose ubona mbizanye. Wemenya ko biriya bintu byose bikeneye uko byakabaye kandi byihuse cyane. Ndakubwiye ni ako kanya, urumva ko mbikubwiye ni uku nguko bimeze, nta kundi, urumva. Ngano ujya vuba wihute. Ntuzi ugugi uri mu biki? Urangajwe na matoroshi se? Siko nari nzi ko urangajwe n'inkumi kumbi ni matoroshi. Ewe warawubakije. Fasha, fasha, fasha. Ikize. Ndagufasha. Igihe wamereye gakwishe n'isi y'igisambo yaribaza ubu 40 kugereyeho, niyo kari akazi nagasezera ako nkakwica. Oya, ndakwica, reka nkwica, reka umva nuko nkwihura, umva ibitekerezo nkwice cyangwa nkwihore. Rwose mbabarira. Ndakubwira Ni ukuri gira ibitekerezo. imbabazi mata. Wongera wirukanka ubundi, wongera wirukanka. Oya rwose wamwe- ntabwo niruka. Do, Ibeshye. ntabwo ndenga muri iki kiziba. Pfukama ariko. Bana we, bana we, pfukama umanike amaboko. Ni ukuri rwose njyewe Saba ndarahira imbabazi rwose. rero. Basi sezeranya akantu keza. Akantu keza se? Irinda kugira ngo ingane gutya nuko mba nariye. Yirebe, umva yirebe. Kugira ngo ibeho nuko mba nariye. Sezeranya akantu keza nzashiramo. Reka nkubwire. Gatekerezaho ndaje. Wirukanke noneho. Gatekerezaho. Gatekerezaho akantu keza nzashyira muri iki gifu kugira ngo kibeho. We kurwo rutwe rwawe rwabaye nka bisi ya Ritiko. Gatekerezaho ndaje. Icyo kibisi cyawe gihagaze cyanyituritse. Tekereza urwo rutwe rwawe rungana gutyo, ntabwo uzi gutekereza. Ntabwo uzi gutekereza. Nagitekereje, Ni iki nagitekereje. utekereje? Reka nkubwire. Manika amaboko ubivuga umanitse amaboko. Umva rero matama rero. Ngende matama ariko ndi na rudandi na misatsi, unyita icyo ushaka ko wari ugiye kunyita. Oya nta kibazo. Uzampa iki? Njyewe rwose Akantu keza. Akantu keza. Karyoshye. Oya uzarya ejo. Uzarya ejo. Baba mana we, noneho ndakwishimira nanjye. Ndacyakubwira hari irindi rigiye kuza mu kanya. Ndacyakubwira we tuzi. Matama rero. Ndakumva sha. Urabizi mfite mushiki wanjye mwiza. Ngwino se ndacyakubwira hari ibintu. Ndakumva. Aka kanya ndahita mubwira gutekere neza. Kurya inyama se ni iki? Oya ntugire ikibazo. Kari uko se twaburanye ugira ngo mbuze iki? Asha amaze gusa neza. Uracyasabiriza? Oya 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 oya. Nese munanekera ibintu byiza biryoshye. Byiza cyane. Araguha ibiryo n'ibintu. Ni mwiza se? Ni mwiza cyane rwose. Haguruka. Ni mwiza, Ako ni ntuzongere mwiza, ni kumbona mwiza. uti. Umva ntuzongere. Umva. Aho niho nagusore. Ako boss nawe uramvangira. Boss akazi kawe rero karadi keza. Ariko ntakubeshye njyewe. Uyu Nakubwiye ngo muntu ahangaha niho nagutumye. Boss wambabare ko uzampemba nkaba ngukunda nari mwe n'ikibazo. Bangana rye. Irukanka sa murezi. Oya dufitanye ikibazo, dufitanye ikibazo. Garuka, garuka ahangaha. Ngwino amatoro. Matoro ngwino twivugane ibyo twe. Boss mbabara nakwinjiza. Reba reba cyongeye cyane. Boss wambabaye ko nafashe umuriro. Boss yabinyamuye. Aha niho nagutumye. Ariko boss isuri kuzanye. Hano nagutumye. Isuri kuzanye ni ya Nyabarongo, ni ya Nyabugogo, ni ya ki. Narizi kuri ubuze Ndakwiruka. niba kwiba boss mbabara nkubwize ukuri. Jya nagutumye. Boss niba kwiba Umumotoroshe mu kuvuga neza. Boss cyarame mu cyako nanjye ndagikunda. Kwa kuntu kuba ikintu cy'umutuku kigahinduka. Wibagiwe ibyo nagutumye. Boss ndaje. Wowe ibyo guhangana n'uyu nguyu muntu. Aho warasaze. Karitsiye yose waragiye igira iyawe. Warasaze. Ntabwo twari turi guhaha. Buriya cya gihe unyirukanga. Nukuri kw'Imana nagize ngo urahagire. Ese kuki iyo nkubita hasi? Oya nari nzi ko ariko sinagomba gufasha. Sha. Yageze kuracyagubitse. Ndamubonye reka nkubwire. Njyewe iyo nemeye ikintu mba nacyemeye. Urumva? Byamaze kubona ko mu bagabo tuziranye nawe. Uri mu bagore ba mbere. Mugabo, Ni wa mugore. Abagore ahubwo nibo nigeze bagezweho. kumva akanunu ngo urampiga, ngo urampiga, urampiga. Reka reka ibyo. Kandi ugiye kungura akantu karyoshye. Umva byose Na mushiki wawe uzamuma. Oya, uza- Naragukunze ndagukunda. Njyewe ikintu nemeye hanze. Urumva? Njyewe matoroshi ikintu nemeye. Wowe matoroshi nanjye nako ntuza bitama. Ewana byihorere. Birakemuka ibyanjye nawe. Umva nanjye ndabirya ibyuma byose ndabirya mbiva Umva. mbigotame. Ari ibigori ubirye urumva? Ubu mu kanya navanga ibisheke na voka. Nabyo byose se nturya. Gire mu basi nizo musamariyakazi yagire Umva, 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 njye nakubwiye ngo- Mataro wambabariye. Umva, ndakurisha, Mataro wambabariye. nyweshe, Ubu se ni he? ndanakuryandika njyewe. Urandandika, niba uryandika nanjye ndakujandurura. Byose Ca, umva ndabiko. Ni he? Hariya se. Ndacyahirukara. Erega ndawe nawe akamafaranga utangiye kabona. Urabibona ndugurire ndeko ntanugurana nabe ipantaro rwirwamo ndeko rwabivamo. Byagenze gute se? Inyungu y'100,000 ku kwezi. 100? Warakoze mwana wanjye. Ubu ngubu ukwezi gutangemo gushaka 200 yose. Twaye neza rata. Kwemeza ma. Ibyo nibyo mbacaka muhungu wanjye. Komerezaho. Reka barabigire imbobo abo bose amatoroshi kihorere. Narwanye ngo ni matama ndashaka kurwongeza. Nagenda bebesa amatama zikuza kunukiri wanjye sha. Ega ira wazakinkosoreye koko. Rwa ruda nzarupfu mama nubwo njya kugusuzugura. Rwa ruda yabira bitsatse nzabipfura. Bana wanje urabizi ukorana umurava kugira ngo nkigikire. Bakaza kunuka. Rega mama ni wewe wenyine mfite. Tenda gukunda nukuri. Yo ndwanira ishyaka bose babibone. Niko bimeze. Mu no mudugudu. Umugabo wanjye yarantaye. Menya kuri mama Rudomo ariko. Ndi ntabwo. Ndagufite ndacyagufite. Niko bimeze. Umva nkubwize ukuri. Jewe wabaye umuvandimwe ese kutangiye gushinya. Urwaye amibe mu magufa. Ariko se wowe tuzi. Nuze kujya kugura nawe. Ubaka kanya kubera ari njye kukugurira. Bivuze ngo mbaye boss wawe. Urumva nubwo ari ideni funga umunwa. Urumva wawufunze. Wawufunze. Umva rero tuza ngaho bumbura. Nabumbuye. Winsekera se nakubwiye ngo niba nakubwiye ngo bumbura ntabwo mvuze ngo ugereke. Bumbure gute? Umva se. Tugiye kunywa akakakana nakwemereye. Sibyo? Ariko gake wajya ngo urumve. Ariko rero nyine ceceka mubwire. Ndakumva. Ariko rero nitonze. Ntabwo najya hariya acuruza inzoga. Kareka. Ninjye njyayo. Urumva mama Rudomoro baramutse bambonye. Bakubonye. Nukuri ntabwo bazongera kumva. Yewe. Ntabwo bazongera. Nacyo numangende nzane turareba ne twakanywera no mu gihuru nacyo tukanigana. Nta kibazo dufite ibintu tugana. Zana nta kibazo amafaranga. Umuziro no kumbona ngaho genda ukazana. Ibusi inote ni yawe. Cyashya Nese kugiye kunyica. Genda ukazana se cyagira vuba. Daje. Gira vuba. Kirajyanye sha n'ukuntu nayavunikiye koko. Nikiyajyana ariko nta kundi. Ese ko nabikemereye. Nikiyajyana. Ayo nakoreye yose. Ariko nta kundi. Nta kundi nakiyajyane. Gipfa kunsomyaho gusa. We. Ufite cya kibazo. Oya nta kibazo. None jya naturikije ibintu cyata. Umva ako sirkunyi. Nukuzi no gupfundura inzoga. Ya ya nka rwese amadogo twataramye turi Nyabugogo dusangira akantu karyoshye. Ryoherwa sha. Ya. Empu. Umva. Umva sha umva. Utagukunda yaba ari imbwa. Yewe we ako turi mu muhanda kandi bakubona uri kumwe urava kandi uzi kugura. Tujya hariya ku muhanda. Uzi bagufasha kugira batakubona ndaguhisha. Kugira batakubona ndaguhisha ngaho. Unywera aho ngaho uceceke. Yego rwose. Nibaza ntabwo bamenya ko ari wowe. Bagufasha. Oya rwose. Udufaranga twose tw'umineke yabo watumazemo akubiba gutesha. Oya bariya ni abantu bankunda cyane. Ni abantu bankunda rwose. Bamenye ko watangiye kubiba shaho. Ihishe se. Manura amaguru uhishe amaguru. Babonye ibirenge byawe bakakumenya. Mwo ihishe, uhishe. Ihishe nyine nawe manura amapantaro batabona amano yawe. Ihishe. Sana cya kintu tugishyire ku mano yawe. Sana cya kintu. Sana kino ngicyo kizane tugishyire ku mano yawe kugira batakubona. None amano yabura barayamenyereye. Barayamenyereye rwose. Inywero noneho. Ntabwo baragaragara. Baragira ngo ni umukobwa nahishe mu maguru. Ihishe wowe.